you. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Iyi si ni isiganwa, iyi si ni isiganwa. Twatangiye urugendo, turimo tugenda, abantu bakaduca intege. Twatangiye ingendo 2001, tuzamuka dukomeza 2020. Ibyo nsigaye mbona mu nsengero z'iyi minsi, intama yambaye ikariso ku munsi wo gusenga. Ugize ngo iki? Bana, ntazongera gusubira mu nsengero, oya. Bazimu n'abadayimoni y'uburyo bwose, bazimu n'abadayimoni y'uburyo bwose. Rudunda arahise mu gihuru, anyeganyeza n'igihuru. Nta n'uruki rukunda arahise ngaho. Ugize ngo iki? Nta n'ihene cyangwa ya nama naboneye mu rusengero. Niko se shose ugabona abantu ukababonamo ihene n'intama? Ni njyewe ahubwo kanze ni wowe wiriwe, kanze tube duciringa nyine Ugize ngo iki? Naho ubundi kariya kabazo mba ndi kugakemura. Ugize ngo iki? Ukwiye guha umugisha igihugu. Ibyo bintu urabizi, gerayo gerayo nawe. None se ji ngo bimeze bite? Salama. Ahubwo se iyo muva hano muri ino shyamba kwifasha, mwihanaguza iki hariya kwifasha? Kwifasha? Kwifasha ibyo ni ibiki? Ubwo buno ntabwo ubizi wowe. Kuno. Ufasha nawe wabibasha kuriya nyine ugatura nyine ikintu hasi. Wabyaye se? Ashaka ubundi iyo urabona ndi umugore se, hari amabara ndeba ngenda kubwiye ngo Ugize ngo iki? None nkubaza. Pura. Ako kwituma ntabwo ubizi? Kwituma? Ese n'ubwa mbere wumvishe umuntu wituma cyangwa ntabwo? Ahubwo mbwira, mwihanaguze? Ugize ngo iki? Mwihanaguza iki? Ikuruza. Nkubwire ingaruka inakomeye. Ino pantaro 35 by'amanyarwanda, 35 uri kumva? Ugize ngo iki? Sawa sawa sawa, ibyo by'imyenda yawe birangiriza, ahubwo twicare twicare nkubwire icyo nari nyuze hano. Ugize ngo iki? Gahunda se duhuze imirongo he, ahubwo kora hano. Ntubizi ko ejo byari ku cyumweru? Ntabwo nyimenya iminsi reka. Nagize ntya nigira gusenga, nkigera mu rusengero nasanze intama iziritse ku giti hanze. Wagiye gusenga mama anyura amazi hafi aho, komeza. Ugize ngo iki? Amazi, njye ntaho nsenga ngo mama anyura amazi, njye nsenga mu nsengero. None? Naragiye nsanga iyo ntama imeze ityo, urabona hano hari hariho ikariso, urabibona? Ugize ngo iki? Ikariso. Ku ntama? Mugondo ku ntama. Ariko nawe urakabya. Ntabwo ari gukabya. Nagize ntya nkiyegera. Ongera turebe. Girayo shu. Aha. Ariko ntukankubitire ikimwe. Akoze ubwo wowe ntabwo ukubise. Simpageze. Intama ni iyo gutura Imana uyu munsi. Ugize ngo iki? Nemera Imana. Girayo mbanze nicare sha, ibyo ngibyo uri kumbwira. Inka yanjye, ariko se hagenze bite? Ariko se ugira ngo iyo mbanje kurara ahantu kwifasha? Akabuno karacyameze nk'aka kayonga. Mbese we nshimira we, nta n'ukwiye no kungurira agacupa mwana. Urwunge mwana. Dore. Komeza komeza. Ayo magambo nkubwiye nyine ngo hongeye intama yari yo gutura Imana kuri uyu munsi yavuzwe na padiri. Noneho kuko padiri we. Uri waseka se? Ubu bageze igihe cyo gutura nyir'intama. Ugize ngo iki? Kwisayidira nk'uko nawe nsanzwe urimo guhinga ururetiri. Ntabwo wayibye. Niba uramenye. Ubwo rero nyirayo yari yagiye kwituma nk'uko kwawe. Ariko wasanga ari iyanjye. Ugize ngo iki? Naragiye kwituma. Nawe se wari wagiye gusenga? Oya, ntabwo Intama njya. yagize atya yigira ku musarani. Ugize ngo iki? Ziko muri ibicucu. Ntabwo yabikora, ntabwo wabikora. Noneho niba ari mansera wayizituye kuri cya giti nakubwiye nyine. Ugize ngo iki? Oh, yari iziritseho. Ariko abamansera baba ari beza ahubwo. Wewe beza. Ziko muri ibicucu. Nase uragira ngo yakomera umuntu uhingurura nkawe mu gihuru? Ugize ngo iki? Yaragiye aragenda bayitambagiza nayo kuri aritari. Intama ngo ni Ugize ngo iki? ni iy'Imana, intama ni iy'abakire. Ugize ngo iki? Noneho nyirayo se avuye ku misarani: "Intama yanjye, intama yanjye, intama yanjye, intama yanjye, intama yanjye." Yaniramo umwana w'intama. Ugize ngo iki? Agasiga ahubwo neza rwose wabimenya. Noneho hagize gutya arebye neza. Ugize ngo iki? Iyi ni ya ntama yanjye. Ya yindi yari Ugize ngo iki? Kugira ngo isi ikariso nayo yari ikiriho. Imbere ya padiri, nako ni padiri. Ahubwo Cyangwa padiri yajyaga akora ku ikariso gutya agira ngo ujya ngo ngawe gaturebe niba padiri ngo ashaka kureba niba ari igihe Ugize ngo iki? cyangwa Ni uruseko. Ni urusekurume cyangwa ni urupfuri. Urusekuru na nuko. Ugize ngo iki? Ah, ni rugeyo. Yari igisekurume bakita rugeyo. Twagiye rero. Noneho nyirayo baravuze: "Iyo ntama ni iyanjye, muyimpeze kwanza nanayicyura." Kandi iyo ngo ayigira de? None se ubwo urumva nyine kubera ko bari bayitiye? Ugize ngo iki? Ntabwo ubwo ngubwo yari akiyituye, yayisubize mu rwego n'ubundi: "Reka nyijyane nyisirike kuri ya ncumangizo, n'ubundi yari iyayo." Ugize ngo iki? Ari iy'Imana sha, ubwiye ko yaragiye kuyitura, kandi ibintu byose byiza umuzinga aba ari iby'Imana mu izina rya Yesu. Imana se, Imana yakira ibyo bihaye? Imana yakira wawe kugira ngo ukayitura. Niba ariyo ntama yari yagize umutima we yagombaga kuwiturira, ntabwo bari kumuturira. Ibyo rero nanyuze ahangaha nibaraguza, ngeze hano mba ndabyibutse, ntangira nanjye Ugize ngo iki? kumwenyura ngo Ariko iyo nkuru ntabwo nari kumva kariya akabazo, ntabwo agira ahubwo igirayo njye gukemura n'akandi. Ugize ngo iki? None se ntako urwaye agakanzu, hava utituma ndeba gira ni Ugize ngo iki? Kwaheri kw'iyi nzira. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire.